Bite? What? Eh? Excuse me. Uri umunyamahanga? Ari umunyamahanga? Uri umunyamahanga? Ufite ikihe kibazo? Uzi Ikinyarwanda? None? Nangahe se? Ingegera we, angahe se? Hano ndi gucuruza. Genda ingegera. Uri iki? Genda ingegera. Uri iki se? Eh. Uri iki? Kuri icyo ni agahungu. Jinjinjinjinjinjinjin. Nyo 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 nyo. Mungu wawe. Urongera kunywa izo njaba zawe, ndakufitagura. Byagoranye sasa hano. Donc ninjye uri kwibwirisha gutyo n'ukuntu wambaye wasano. Ahubwo si uri kwikwega kurinda wowe ushinzwe kumenya ibyo nambara? Soni, wowe ushinzwe uranya urangurira ngurira imyenda kwambara. Ku buryo wadutambukana mu kayira kacu wambaye nk'imbece tukakwiyorera mbese. Nitazame, nitazame. Ufite ikihe kibazo wowe? Byandi mwenye mwifu. Nije no. Ikihe kibazo? Sora mu ujye kwambara. Inde? Sora mu ujye kwambara. Ngo iki? Subira mu rugo ujye kwambara. Ongera urogotwe ngo ngire ute? Ahubwo uri kuruka. Jewe. Hari undi? Urasubira mu rugo ujye kwambara, ntabwo ujye kwambara. Haguye ni imbobo. Ariko muba mwanyweye izanga. Je ni imbobo. Uri iki se? Je ni imbobo. Nakubwiye ngo urongera kunkozaho ayo maziranoki yawe. La ila. Nyanyashko. Alamone pala kwi. Kuno gakanura nk'umutubu. Umva, umva, reka nkubwize ukuri, mfite gahunda nyinshi. Izina ry'Imana, unambukanya ahangaha do ubwize ukuri, naba ngiye gusa naba narasaze, naba nataye n'ubwenge. Subira mu rugo ujye kwambara. Waburosheje ariko ubundi? Naho bigeze, naho bigeze, naho bigeze, cyangwa ubona uranze muri blague. Kandi ngo ntabwo ndi gukina wa musore. Nanjye ntabwo uri gukina. Ntabwo ndi gukina. Urajya kwambara, urajya kwambara, urajya nyine kwambara. Irinda cya kiginga kiriserebana. Oya. Reka twumvikane, twumvikane, reka njye kwambara. Twumvikane, twumvikane. Man, serious? Yeah, be very very serious, serious. Suramo, be very very serious, be very very serious, be very very serious. None se? Urajya kwambara cyangwa? Inamba. Kuki warafunze umutwe? Nose ndakuntumye. Waraga turi gukina sare, twakiraga kamunji kanjenje dogoma. Ndakuntumye. Ni bimpuru na biye, yego. Man, waretse imikino. Turaziranye? Bro, waretse imikino. Njye ndi bro wawe? Njye ntabwo naba bro umukobwa wambara gutya. Bosi, Ntabwo bosi, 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 bosi. Amagambo makeya. Eh, Ninjye mudugudu mushyashya. Mudugudu, yes, afande. Sibyo? Ntabwo ndafande, ndi mudugudu. Yes, mudugudu. Sibyo? Wari uzi umudugudu wawe? Najyaga mwumva. Wari uzi umudugudu wawe? Oya, ndamumenye. Waramumenye? Ndakumenye. Ngaho, fata, fata ku gikuta, fata hano, fata hano. Man. Ndagukubita inkoni 100. Fata ku gikuta. Bro, wa. Fata ku gikuta we! Amafate. Fata, gira vuba, gira vuba. Amafate. Fata ku gikuta, ndagufata ku gikuta. Bro, reka amafate. Fata, fata ku gikuta. Bro, wangiriye impuhwe. Nako mudugudu. Gira vuba, fata ku gikuta, ndagukubita, zikubita, fata ku gikuta. Hey. Fata ku gikuta, fata ku gikuta. Ntabwo mushiki wawe ugira. Fata ku gikuta. Ntabwo muzajya kwambarana gutya, urambara nk'imbese, nta soni, umuntu mwari muzima. Fata ku gikuta. Mbaze muhe. Bose ndajya kwambara. Fata ku gikuta. Shaka gukora ku buryo Oya, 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 oya. Fata ku gikuta, fata ku gikuta. Oya, nshaka kurya. Ese ni muziki, imibiri yanyu ari isengero? Z'umwuka. Komeza, nusanga utayizi ndagukubita inkoni 10. Ese ni muziki, imibiri yanyu ari isengero? Okay, nta niyizi. Fata ku gikuta, fata ku Oya. gikuta. Ndayizi. Fata, ehe. Ndayizi. Ese ni muziki, imibiri yanyu ari isengero z'umwuka uba muri. We tata we, narayibagiwe. Fata ku gikuta rero. Narayibagiwe. Fata ku gikuta. Nari nyizi. Fata ku gikuta. Yo. Uraruka gusenga ryari? Uraruka kujya gusenga ryari? Kuri Noheli. Noheli. Vuga ngo harabura amezi 2 tugere mu yindi Noheli, nibwo hashize amezi 10 utajya gusenga, sibyo? Mu kabari heruka ryari? Mbwize ukuri, mbwize ukuri, amakuru yawe yose ndayafite. Kabari. Heruka ryari? Nijoro. Baze kubera kujya gusenga, Imana yakurengeye ikakuzana ku isi, ikagutiza uwo mwuka wo kuvuga sha, sibyo? No kugenda uheruka kujya kuyisenga mu kwezi kwa 12, tariki 25, sibyo? Tugeze mu kwa 12 utarasubira kujya gusenga, higo. Ariko nayo mfite gahunda. Mfite gahunda. Nijoro waraye mu kabari, ariko Imana rero kujya Nari kuyishima. mfite inyota, ndabawe, reka njye kunywa. Kuki utagira inyota y'amasengesho rero yo kujya gushimira Imana? Fata ku gikuta. Ayiwe. Gira vuba. Bro, nakerewe akazi. Fata ku giku Ta. Ku gi Ta ku gikuta. Ku gi Kuta. Fata ku gikuta, ndakubita intoki ndazica. Oya, reka mwumve. Sibyo? Nakubwiye kuva kare, wanze kumva, sibyo? Ehe, vuga de. De. Un. De. Trois. Quatre. Cinq. Six. Sept. Huit. Neuf. Dix. Fata ku gikuta, fata ku gikuta. Nagifashe. Fata ku gikuta. Arancitse. Kavuna amaguru, kavuna amaguru, gaciye he? Bayiga data, kuko ugenda se usakuza inzira yose. Bite? Yesu nashimye. Ahimbazwe. Aka kanya mbonye akatamo hano se bigenze bite? Nta muntu muhuya yirukanka yambaye akantu kagufiya? Umuntu duhuye yirukanga? Eh. Mbona mureshye se? Hari ingumi mbonye yambaye Ingumi? urukundu, umva, yambaye ubusa pe, wagira yibagiye kwambara hasi. Ahubwo nanjye ndamubonye nifata mu maso ndumva. Mureshya gutya, mumeze kimwe kabisa, taye zimwe. Kare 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 kare. Mu izina rya Yesu, je nasanga nguriya mukobwa, ariko se abantu b'iyi minsi bagiye bambara, Bagiye bambara nganjye. Ntabwo ari wowe. Njyewe? Sha, ni wowe. Njyewe? Ni wowe, ntabwo wari wambaye ubusa. Ego ko Mana yanjye, Yezu nyirimbuga! Maze iminsi mu masengesho nibereye mu rugo. Aka kanya nibwo nzohotse, ndavuga ngo reka ngende ku rusengero nzoze amasengesho nari ndimo n'ubundi, kuko ndirimbaga muri korali, ndavuga ngo reka nigire gusenga. Sha, karancitse agashyano. Nari kugakubita ku buryo kari kumara nk'ukwezi karyamye mu buriri. Wamwirukanzeho ko akatiye hariya, nda nubwo aranarenga, mwirukangeho do, urahita umufata. Uramuzi? Oya, nuko mubonye sumbwiye. Muzi umenya aho atuye? Wambaye ubusa, oya, ndakubwiye ngo aramanutse yirukanga, nda nubwo aranarenga hariya imbere wamufata. Kwirukanka nk'iki sha? Aba bantu ndasoni bagira, umuntu aratinyuka akambara ubusa akagenda mu muhanda, ukagira ngo yibagiye kwambara. Bareka, ariko ndabica, ndabica ntiwongera kubona umuntu wambaye ubusa. Abantu bose bagomba kujya bambara nk'uko wambaye nk'ubu, nta mugabo wakwifuza mu muduteza ibibazo. Ego ko njyewe ngomba kwikwiza, kubera ko buriya mfite gahunda y'uko umuntu uzambonera ubwambure ari umugabo wanjye gusa. Ngaho reka ngende, natinze. Ujye ubabwira sha. Sibyo? Ariko wanamufata, gerageza. Ndamwica, ndamwica nimufata. Ntabwo byashoboka. Hey! Shida. Mungu wangu. Niko. Wambaye tubwo? Nje uri kurabarira? Kukubarira. Eh. Ndi kukubaza wambaye ute nyine. Reka kununga iyo nkoni. Aho utanze ko nazo uri kwambaza ngo nambaye gute? Mbona yambaye gute nyene? Igigwayo wananigira. Igigwayo ngende. Ah, ute wagarara mu nzira baza ngo chiko. Ku buryo wanambukana wambaye nka shangingi, wambaye nk'imbeso mbese ugatambuka canga mu nzira y'iwacu. Ariko uno musi nagize umwaku mubi cyane. Nyina mwana baga nk'abo birabura. Ndavuze ngo mvira mu nzira nigira. Ngende umwaka. Nawe n'umwaku nyene. Aho mwe ute guhagarara hano kuri rozo witanze kwambaza ngo wambaye gute, ngo ivyo nibiki wambaye? Aho nani isoni wewe? Jin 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 jin. Ngwi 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 ngwi, aho uri kukanga nde wewe? Hago, wowe uko wambara ni nakushize mu mutwe. Uko wowe usa niko umeze wowe mu maso yawe. Ngende guharira nawe mbese. Ndavuze ngo igigwa nigira kasi nshobora kurengana wowe uhagaze ngaho. Okay, wanyumvise neza? Mama yangu muzana tate, wallahi. Nyako nyako nyako. Nimba wanambukana wambaye gutyo, ceka ukuguru. Nanjye nimba noguca ko ngaho ukihagaze utambise mu nzira mbe imbati. Hasoni. Nanjye mbitorosha ko nabayeyo, bivuze ngo ninjye nawe tugiye guhangana kama mbaye mbaye. Simera gukubita akagabo katari akanje. Uzi ko Umugabo wanjye ubu ari mu bitaro, ariho ndamusize. Wowe nkubita. Hey. Ubwo wenda gukubita wowe. Eh. Ndagukubita wewe icyo ushaka. Ndavuze ngo irwayo cyangwa hariya nibwire. Fashe. Iki? Je nta mugabo nkanga. Genda urondera abandi bantu usarira ko nimba wanyweye inzagwa, genda urondera undi muntu musarira ko. Rimwe, urasubira mu rugo ujya kwambara. Rimwe, mvira mu nzira. Kabiri, uragenda wihuta cyane. Kabiri, shishwa hariya, genda, genda hariya. Usubira mu rugo ujya kwambara ugashyira. Usubira mu rugo ujya kwambara. Soni. Kitoto. Wana kwise jewe uri kwambuta kwa jewe unkubita kubera ngo ntambaye jewe urabona haruguru. Ntabwo ujya kwambara. Ubu kuri umusaya wanjye uwugize. Ntabwo ujya kwambara. Ntabwo ngenda. Ntabwo ujya kwambara. Ntabwo ngenda. Ntabwo ujya kwambara. Urabona rusha. Ntabwo ujya kwambara. Urajyayo, ntabwo ujyayo. Nta soni wowe kwifata ukibyimya, nta soni, wambaye ubusa. Ni ukukwiye kuba wambaye umwari w'u Rwanda. Sa. Ni ukukwiye kuba wambaye umuntu ubereye urugo. Oya. Warashatse? Oya, nta mugabo. Warashatse? Nta mugabo ufise, niko ndakubesha. Nanyuma ninde uzagushaka wirirwa werekana abasore bose amatako yawe? Nta n'umwe. Urabona ugishamaje. Oya. Agaseke ni agapfundikiye washyano uri kumva. Yego. Shenyo. Nari ngiye hano hirya. Nafuta ari mu rugo. Papa yiwe. Mu rugo jya kwambara neza. Kaburuje umuhanda wose kanira umwaka. Umbafu we kuru we finini onako ndabica uno munsi. Niki? Urambaza iki? Ugiye he? Ngira umutima ushaka. Wambaye utyo? Ngo nambaye gute? Nambaye gute? Urabona nambaye gute? Urabona utambaye ubusa koko? Ariko shana. Se mbabarira umbwize ukuri, umwana Uzi w'umukobwa. yuko na mama wambye atigeze akomantinga ku kuntu nambaye. Wowe uri igiki ku buryo umbwira uko nambaye? Ubu koko mama wawe wakubyaye, yemere sindi nyoko, ubu yashyigikira kubona umwana we w'umukobwa asohora uburanga bwe ku muhanda bungana gute koko, wambaye ubusa bugeze aho? Urabona nambaye ubusa? Ahubwo se urambaye? Ariko wabuze ibyo uvuga. Eh? Wabuze ibyo uvuga? Urabizi. Urabona ko wambaye ubusa. Namaze. Gusa ubu ntabwo ubona ko nta cyubahiro wihesheje koko? Oh. Erega Nigeze umukobwa niwe nkigusaba. wiha agaciro. We kutakihaye. Icyo cyubahiro Sinjye nambara kutakihaye. ubusa nk'ubwo ngubwo. Kuba utambara ubusa ntabwo bisobanuye ko utari indaya di. Nturi indaya se ntiwaje kwicuruza kuri papa? Cyangwa ugira ngo twarabyibagiwe? Eh? Twarabyibagiwe ra? Indaya. Umva nkubwire. N'undi munsi kuba uba muri runo rugo nkaba ndubamo ntabwo bisobanuye ko njye nawe turi inshuti. Ah, ah. Njye nawe ntabwo tuziranye. Sinzongere kubona na rimwe utera commentaire ku myenda nambaye cyangwa ku kintu cyanjye. Jya ubaho ukwawe nanjye mbeho ukwanjye. Ibyanjye ntabwo bikureba. Urukumva? N'undi munsi. Nyamara reka nkugire inama. Iyo nama yawe ijya Ntabwo kumara. ibyo Uzayigira umwana bikubahisha. uzabyara. Neri, ngwino nkubwire, mbabarira. Urambaza, mbabarira umbwire ikintu uri kumbaza. Uranshaka iki? Basi mbabarira untege amatwi nyine. Ndabizi ko ntari mama wawe. Vuga. Reka nkubwire, kwambara gutya ntabwo ari byo bigaragaza ubwiza bw'umukobwa, nta nubwo ari byo bituma umukobwa aba igishongore cyangwa umukobwa w'igitangaza. Reka nkubwire, mu gihe cyacu, ni ukuri kw'Imana, nta nubwo wabaga wakambarika iyi jipo igeze ahangaha, kandi ntibyatubujije kuba Mu twasabwa gihe tugakora. cyanyu. Ntabwo ibi bintu bikubahisha, mwana wanjye. None se iki ni igihe cyanyu tukirimo? Reka nkubwire, si mbabarira unyumve, uko utambuka hariya ugenda hari amaso menshi agenda kurangarira kureba, sibyo? Akabatera gucumura, akabatera kuba bakwifuza. Ushobora kugera hariya bakanagufata ku ngufu. Kandi reba ukuntu uri umukobwa mwiza, ngo nyamara buriya ngo gapfundikiye gatera amatsiko. Igihe wakiyambarira ijipo irengeje hariya, wa mugabo yakubona akifuza kureba ikiri hano, sibyo? Ariko wakirangaje nta matsiko waba wabyeretse isi yose. Wambabariye kuko kanya basi Wamaze ubikorere kuruka? mama wawe, niba njye ntari na mama wawe, kuko nawe Ndakubajije ntabwo ngo yakishimira ibyo bintu. Wamaze kuruka? Kuruka? Ubwo urumva inama ndi kukugira koko ndi kuruka? Ako abana bo koko. Niba wamaze rero kugira inama, nanjye kankugira inama. Ntega amatwi, nanjye kankugira inama. Jya ureba ibikureba. Ikindi kintu nakubwiye ngo mu buzima bwanjye, kuba tubana mu nzu, njye nawe ntabwo turi inshuti. Kuba tubana mu nzu nuko nta yandi mahitamo mfite, naho nyafite nagusohora, nkaguta nkaguta hanze. Njye ndi gukora inshingano nk'umubyeyi. Izo nshingano zawe, ntabwo uri umubyeyi wambyaye, twumva n'uwambyaye ntaranyicaza ngo ambwire gutya. Ikindi kintu ndagusabye, sinzongere kumva uvuga izina ryanjye neri muri ako kayozo kawe, twumva neza. Ikindi gihe ntabwo nzavugisha amagambo, nzakoresha ibikorwa. Uzi ikintu kinshimishije kuruta ibindi byose? Ni uko uri umukobwa, ngo nawe useka umukobwa ahetse umukobwa. Ibi ndi kukubwira, ntuzatinda kubona ingaruka zabyo, sibyo? Tegereza rero nzibone. Mu gihe ntarazibona, nta nubwo ugomba kumbwira ikintu Ese ugomba kuki gukora. wumva ko wakiteza ibibazo? Ahubwo uzi ko naguteze amatwi, mama, ukagenda kubashye cyane. Ntabwo nkubaha, ntacyo uri cyo uretse inda yaje kwibambaza kuri papa. Ubwo se dutandukaniye he niba ndi n'indaya? Wowe uri umukuru w'indaya, ahubwo nibe nanjye nanaburaya nambaye izi nguti nkawe. Ubwo koko yego, umukobwa cyokoze, Imana ikurinde. Ubwo ugiye wambaye utyo? Birakureba. Bigira amaso? Birakureba. Bigira amaso? Biragira nyina. Ese urambaza icyo wa mugabo? Ugiye he wambaye gutya? Birakureba, aho ngiye nambaye uko nshaka. Mungu wangu. Hehe, shida. Usohotse iwanyu wambaye nk'imbesu, uricuruza tubimenye. Uri indaya? Ndi ku muhanda? Eh? Urabona ndi ku muhanda? None wambaye ite? Nambaye uko mbishaka. Wambaye uko ubishaka? Cyane. Soroma ujye kwambara. Ndabyanze. Subira mu rugo ujye kwambara. Wese uri igihe umbwira icyo gukora. Eh. Wewe urantegeka icyo ngomba gukora? Donc ntabwo ngiye mutega icyo ugomba gukora. Ku buryo wakwambara gutyo uri guca mu muhanda hanyuma Icya mutwe. mbere, wambyaye? Eh, sinakubyaye. Icya kabiri, ntacyo uri cyo ku buryo umbwira icyo gukora. Icya gatatu, nta n'ikintu ushinzwe muri kano kagari cyangwa muri kano karere. Ku buryo nyine muzajya mucaho mukaturobesha, mukaduteza ibibazo tukabifuza, Wajya ufunga Imana amaso ikatwandikira yawe. ibyaha. Wanjijwe nafunga amaso gute wambaye gutya? Kuki utayafunga? Icyo ni ikibazo cyawe, si ikibazo cyanjye. N'undi munsi kandi ntiwongeye no kumenyera. Haya. Ngwino hano, ngwino hano, sister, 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 sister. Reka nkubaze. Subira mu rugo ujye kwambara. Njye uranze? Subira mu rugo ujye Wigeze kwambara. bakubwira amateka yanjye? Eh, uri Cynthia? Nawe wowe ntitaye kuri umugabo, kumva umutareba mubyimbye gutya. Wankubita. Urambaza iki? Urongera ndongera kujya gukora. Wankubita, eh? Eh. Jin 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 jin, wankubita wowe. Kumbona ubyimbye nk'igipiri zose kirimo ubusa. Eh, kwambara rimwe, kwambara kabiri, urajya kwambara, ntabwo ujya kwambara. Gatatu, ndabyanze, urakoraho. Jya kwambara, mukobwa we, urajya kwambara, ntabwo ujya kwambara. Ntabwo ujya kwambara. Okay, noneho wowe urajya kwambara, ntabwo ujya kwambara. Urashaka turwane? Urajya kwambara, kwambara bagasano, jya vuba. Njya kwambara. Nta soni, kwambara vuba. Mungu wawe, eh, changi ona soda pale ntabwo birakorwa. Itonde, kari kujya kumara kambaye gutya ubu nawe. Uretse mama. Kubahane, kubahane, kajya hariya, ziba, ziba, icara, icara, icaraho, icara, sababu icara aho ngaho. Oya, reka nkubwire wa mugabo, koko ibintu ukoze uri umubyeyi, kuko iki ntabwo nabikubwira, ibi ntabwo ari umwambaro w'umwana w'umukobwa. Oya, nakunkubitire rwose, akumpanire kibyeyi, kuko uyu ntabwo ari umwambaro w'umwana w'umukobwa w'umunyarwandakazi. Guta umwana nk'uyu nguyu ava mu rugo yambaye gutya, arigurisha. Yarananiye. Umukubise maze kumubuza ati ntabwo umwana w'umukobwa w'umunyarwandakazi akwiriye kwambara gutya. Gafite imyaka ingahe? Ingahe se ko ari uruhinja? Ingahe? 20. Ku myaka 20 yawe? Oya. Ryama hasi, ryama hasi. Jyama hasi. Aryame rwose, umukubite. Jyama hasi, jyama hasi. Byamurambye, byamurambye. Ubika inda, ubika inda, ubika inda, urebe hari imbere. Ubika inda, urebe hari imbere. Oya, mukubite. Izo ntoki ndazikubita, izo ntoki ndazikubita. Reba imbere. Iyi ni imyambarire koko? Fata, fata, fata. Vana intoki, ndazikubita. Shyira imbere, shyira imbere. Uzajya gusuzugura nyoko? Uzajya gusuzugura nyoko? Wowe na saa kiliziya yakubiza cyumva, uzajya uva mu rugo wambaye gute? Neza gute? Bigera ku maguru tutabyambaraga. Uricuza. Fata imbere, fata. Mama, twumvikane. Mama, twumvikane. Fata imbere, fata imbere, fata imbere. Si wabyumvishije? Fata imbere rero. Hasigaye inkoni ebyiri, hasigaye inkoni ebyiri. Ndazigira eshanu. Ari kajya kwambara neza, jya kwambara neza. Ntabwo azumva. Mungu wawe, reka karasohotse kambaye kuriya. Ni uko kuba utarinda bukaza guteza abantu ibibazo mu mudugudu, ngo uriya mudugudu ngo wabyayemo abana benshi, ngo batujuje imyaka, uriya mudugudu ngo urimo abakobwa benshi ngo banduye sida, uriya mudugudu ngo urimo ibiki. Muduteza ibibazo, ntabwo tuzabyemera. Ntabwo muzasubya umudugudu mvukamo ngo mbyemere. Oya, ndagushimiye cyane pe. Ibintu ukoze, umwana nari namuganirije yanze kunyumva. Ndashimye cyane kuba umuhanye kibyeyi. Nanjye ndaje nkomeze mbikurikirane. Kaza yo gusuzugura, uzambwire. Nzaguhamagara. Mba ndi hano hafi. Harya niwe ushinzwe isibo? Ubu ngubu ni umuyobozi w'umudugudu mushyashya. Ntabwo nari nkuzi. Mukomere, mukomere. Banyita Banyita Kiramani. Yego. Aha natwe tuhimukiye vuba, niyo mpamvu ntari nkuzi. Okay, ariko ndi na mushyashya, hashize ukwezi banshizeho, nuko nari naraza kubyereka. Ariko ejo bundi ngiye, gitifu yarampamagara ngo mu mudugudu wanjye ngo amaze gutwaramo abakobwa batandatu bamaze gutwara inda z'inda. Icyo ni ikibazo gikomeye cyane. Ni ikibazo, dufite urubyiruko ruri kwangirika. Bari kwangirika, bajye bambara ibikwiza. Oya, abana b'abakobwa b'Abanyarwandakazi ntabwo Indaya zizambara ubusa n'abakobwa bazambara, tuzajya tubatandukanya gute? Oya, hariya ukoze igikorwa cy'ubutwari. Sawa rero, mugire umunsi mwiza. Mwe babita? Njye banyita Mukarusine. Mukarusine. Sawa rero, ubwo abana muze mumbwira niba bazabitwara nabi. Yego. Sawa. Urakoze kandi. Sawa, nawe mwirirwe. Yego. Dore akandi sha, dore akandi, niko sha. Gafate. Sibyo, ntabwo turi abana erega. Ubu uri umwana ku buryo ujya gutwara inda? Nyine naracitswe. Niba waracitswe rero, genda urebe ukundi kuntu bigenze, uko ujya gucikwa sinari impari. Mbabarira, n'ibyago twagize. Jojo, ibi bintu twarabivuganye, sibyo? Ibintu twarabivuganye, turabyumvikana, tumvikana yuko nta bintu by'amada. Aramutse ajemo ni ikosa ryawe, ubwo nyine uba ugomba kuryimenyera. Devu, mbabarira, ni ukuri kumana urabizi ko ntafite ahantu ho kujya. Mama akimara kumenya ko ntwite yaranyirukana. Nanjye mama aramutse yumvishe ko nateye inda yanyirukana. Nase umpindutse gute ko wari wabyemeye? Ibintu byose nemeye, ibindi by'inda byajemo bite? Njye nigeze nemeranya nawe Basi iby'inda? ngaho mbabarira, uyu mwana ni uwawe, ni amaraso yawe. Nyemera tubyumvikaneho, turebe ukuntu tugiye kubana kandi Jojo, tukabana Jojo, neza. reka twumvikane iki kintu nacyumve neza. Yaba uwanjye, yaba uwande, umva, nashaka abe. Jojo, ibintu by'inda simbishaka. Sinshaka n'ikintu numva mu matwi yanjye kivuga inda. Ako de, tuvugishije ukuri, ubu urukundo rwose wankundaga uhindutse Ariko kubera ariko umwana. urukundo ko narukunze wowe, narukunze iyo nda. None si nda, si umwana wawe, si amaraso yawe arimo? Jojo, Jojo. None ibaze niba ari akana k'agahungu kakaba Nashaka abari n'umwami cyangwa se abari perezida, ibyo si bindeba. Bagenda umushyire ku wundi abantu muziranye ubundi, sibyo? Abantu b'abagabo muziranye bakuru, ubona ko bashobora, bafite akazi keza, bafite ikintu bagufasha, wajya ukabwira ko bayiguteye. None ko ari wowe Bikamvaho. nkunda, Devo. Njye sinkeneye abantu bafite ibya mirenge n'imitungo, nkeneye wowe papa w'umwana wanjye, azakura afite papa, afite mama, twarya tutarya, twaburara. Njyewe nta mitungo nkeneye, nkeneye Jojo, wowe. Jojo, Devo, Jojo, mbabarira. Jojo, tuza, shyira ubwenge kugira nawe utekereze Ngaho neza. nawe bushyire Ibi bintu mbabarire, sibyo? Mbabarira, mbabarira, nuko Ariko rwose. reba ngo nateye inda. Eh? Mukuru wanjye atarayitera, oncle wanjye atarayitera, abo bakuze batarayitera, njye ndinde wo gutera inda? Ese hari ubwo uri ingumba Ariko koko? ubu minguka imbere y'ababyeyi mbabwire ngo Devo, nateye imyaka inda? 3 tubanye koko, hari ubwo ntagize ngo nihangane, hari ubwo ntitwararitse? None Ni ibyago iyo tugize. myaka 3 yose ko wakoze ubuhanga ntijyemo, kubera iki yibutse kujyamo Akoze n'umwaka ugiye kurangira, Jojo? Akoze nk'ubuhindutse gute koko? Jojo, mu Ko hari kwa cumi umuhungu n'abiri. Mu kwa 12 tugiye guserebura umwaka. Ni ukuri kw'Imana, ntabwo mfite ahantu nerekeza, simfite icyo gukora, urabizi, simfite aho kujya. Mbabarira pe, ntabwo nzigera nkukonsoma. Njyewe reka ngume mu rugo gusa. Jojo, urajya mu rugo, sibyo? Ubabwire ko watwaye inda utazi n'uburyo wayitwaye. Nushaka ubabwire ko yanyuze mu buryo nk'ubwa Mariya, ariko njyewe uburyo Kandi mwako nabibwiye mama akabyanga. Jojo, mbabarira abana, wintesha umutwe wago, genda. Urajya ngo ngire Urafasha ugende cyangwa se ngende, ibintu ni bibi. Ndagenda cyangwa se wowe ugende. Ikibazo ngewe nafite aho kujya, nari kugenda, ariko mama yaranyirukanye nkimubwira ko Jojo, nasamye. Urimo urambwira ibintu bya mama wawe, nkumva unusajije mu mutwe. Njye ntabwo mfite mama, njye ntabwo mfite mama. Nk'uko ugiye nakwemera. Uhereye ngo mama, mama. Ujye abahungu muri abana babi, Jojo, uri kumpinduka ngo Jojo, ufite mama, nanjye mfite undi. Ibyo ngibyo bya mama wawe ntabwo bindeba. Niba umuntu ufite mama, kuki atakwigishije ukuntu bitwara ntibatware amadara? None se ko wambwiraga ngo urankunda, ngo uri ubuzima bwanjye, umpindutse? Ni wowe nakunze, sinakunze iyo ndi urimo urambwira. Iyi ndetse si umwana wawe, si amaraso yawe? Ariko kuki abagabo muhinduka nk'uruvu? N'isoni, reka wiriwe. Wese bite byawe kandi? Uramuzi? Mufite ikibazo? Nta kibazo gihari, gendere, komeza umuhanda wawe. Turagifitanye rata. Ikibazo dufitanye ni ikihe, ko tuzi twagiye igihomora turi babiri hatajemo abandi bantu? Se aho kucyora icy'abadamu wumva ko ibintu byose ari hanze. None se abunzi, leta yagiye gushyiraho abunzi cyangwa Imana itazi ko abunzi babaho? Uyu nguyu uramuzi mbere yuko umwita umuntu? Ntabwo muzi, ariko None se namugiriraho gute umufata umugisha. umuntu utazi ukamwita Wenda ari uwo umuntu? marayika yohereje, namugiriraho umugisha. Kuki se udashaka? Marayika w'igika? Marayika w'igikara. Ndi igikara. Data mugabo, uyu musore tumaze imyaka irenga 3 dukundana. Twari twagize ikibazo, yanteye inda, ndabimubwira, arambwira ngo nta kibazo nimba nje mu rugo. None aransohoye, yaranyirukanye, kandi simfite ahantu ho kwerekeza. Ni ukuri kw'Imana, nari ndi kumusaba ngo angirire impuhwe basi amfashe mbona aho kuba nzabyara. Yego. Ukuntu ibintu bimeze, njye yaje hano. Bivuge neza ko Nyine wivugira mu matwi, mbanza wivugira mu matwi, mbanza asobanura ibyo ngiye gusobanura. Nuko ari umunyamafuti. Nyamvugiye mu matwi ntabwo menye ibyo nsobanura. Ni Nase ukuvuga wagira ngo nkuvugire mu wese mazuru? Nkasobanura ibintu uko bimeze. Dusobanurire mama. Ni ukuvuga ngo yaje hano aza ambwira ngo aratwite, ngira ngo ni kwa kundi abakobwa nyine bakubeshya ngo aratwite kandi adatwite, sibyo? Nawe ndakomeza gahunda nk'ibisanzwe nyine, numva ko ibyanyabyo koko. Ubundi nonaha nibwo mwanyeretse test, arambwira ngo ni ibyanyabyo, mpita numirwa. Usanze atwite uhita wirukana? Mpita numirwa. Waramuteye inda? Hapi, mpise numirwa. Ngaha nimusubire mu rugo. Ibyo rero nta kabazo kanoroshye. Nawe nimusubire mu rugo, nta biroroshye ibyo ngibyo. Urugo ruhese dusubiramo? Ngwino nyine dutahe. Ntabwo ntahana nawe njyewe. Si umuntu usaza. Nakubwiye ngo uru rugo ndarwinjiramo usohoke cyangwa se usohoke ninjire. Bakwita? David. David. Sha David, watubabariye koko. Uyu mukobwa numva nyine umutereta bwa mbere yakwiye kuba afite undi muntu yagahaye urukundo nyine utazamwangaza gutya. Umubwiye amagambo umwizeza ibitangaza. Tumaranye n'imyaka 3. Imyaka 3 igiye gupfa ubusa koko umwihakane. Ariko twarumvikanye, twumvikana ko iyo icyo gihe cyose tugiye kumara nta bintu by'amada. Wabikorera nawe nta wabikoreraga iki kandi ubizi yuko wabikorera? Yari yambwiye ngo azi ubwenge, ngo azi ukuntu ngo abigenza, ngo ntiyinjire. Ni umugisha Imana iduhaye. Ariko umugisha ni wowe wayibwiye ngo ikabiretse ikazavuga mu wundi mwaka. Ngaho ntacyo akora iki? Akora iki? Ko ntafite aho kugira ngo ngire. Asange nyina. Hanyuma nyina niwe wamuteye inda. Sha David, ku neza bitaraba bibi rwose, ufata. Nta bibereka bibise bibi. Sha bitaba bibi. Bibi gute? Uraza kubyemera ku nabi, nicyo kibazo. Ku neza pe. Twarabyumvikanye ibintu ngena. Sha imana ku neza mukaritasi, ubundi ibi ni ibiki? Wamwigira ibiki? We igira. Karitasi. Uratenda wakaza ugita. Uretse gato mushezi. Haguruka. Haguruka mukingo. Inzu urayemera nakuyemera? Urayemera nakuyemera? Ndayemera ariko se ngwino muhobere. Hobera vuba. Muhobere. Hobera neza. Hobera. Mubwire ati Sheri. Sheri, ndagukunda. Umwana utwite ni umugisha. Umwana utwite ni umugisha. Hari abamubuze. Kandi ntacyo bacumuye. Ntacyo bacumuye. Twe kuba tumubonye rero. Kuba tumubonye rero. Si uko Imana idukunda kurusha abandi. Si uko Imana idukunda kurusha abandi. Ahubwo ni uko ari ubuntu twagiriwe. Ni ubuntu twagiriwe. Rero uwo mwana. Uwo mwana. Ko tutazahazaza hiwe. Ko tutazahazaza. Tugomba kumurera. Ni umwana w'igihugu. Umwana w'igihugu. Tonde. Umwana w'igihugu. Umwana w'igihugu. Murekure. Murekure. Yamfashe dore do. Yamfashe. Rekura. Oya Jojo winsiga iyi nda si yacu. Yabyemeye. Inda ni yande nande? Yacu. Muri babiri. Muha akabizi ko kwitama, muha akabizi ko kwitama. Muha akabizi ko kwitama, gira vuba, gira vuba. Mugabo Akabizi ko kwitama. Akandi? Okay, ngaho ndeba. Ntabwo uzongera kwihakana inda? Yego. Guhera ino saha? Ntabwo uzongera kwihakana? Ntabwo nzongera. Mubwire ko umukunda. Muzabana ubuziraherezo. Muzabana ubuziraherezo. Tuzabana ubuziraherezo. Uko byagenda kose, haba mu byiza no mu bibi, haba mu byiza no mu bibi tuzabana. Tuzabana. Ngano mugende mujye gukurakuza, sibyo? Mugende mujye gukurakuza. Sibyo? Ntabwo wongera kunyirukana bivuga. Oya, ntabwo yibeshya kongera nyine jewe nza buzimu. Nza buzimu. Ngaho ntuzongere Urakoze. Ntuzongere. Reka kurwana, mugabo. Ngaho genda. Umukozi w'Imana, urakoze. Sawa. Okay, gutera madamu yihakana sha. Mwari Jesus Christ is the Lord. Wambaye ute mukobwa? Urabona nambaye gute? Hehe, nase tugiye he? Tugiye he wambaye gute? Tugiye muri anniversaire. Nase ndakubwiye ngo wambare ubwo busa wowe. Umva nkubwire Claudia, sinkunda ubunyacyaro ugira butajya bugushiramo. Nase urabona njye hari ikintu mbaye. Ibaze ko bufite ku isura ukabugira mu mutwe ukabugira ahantu hose. Ubusa urambaye. Ugiye gutashya, ugiye kuvoma umukozi wo mu rugo ugura iki? Nase wowe ugiye gutega abagabo miki? Uba umusirimu. Claudia ndeba, uri kundeba? Jesus Christ. Tugiye mu kirori. Wakabije. Kandi bari babimbwiye. Bandi se bari babimbwiye ngo ufite ubunyacyaro ndabyanga nabo uri inshuti yanjye reka nkujyane. Ariko reka nkubwire Claudia, njye sinkunda abantu bajabiriye nkawe. Jya uba umusirimu. Ntabwo ariko kuba umusirimu ari ukwambara ubusa. Ushobora kwambara oya, ndeka. Uri kunjyana he? Ese ubona ntambaye? Nusibye urabona ntambaye kandi ntambaye neza. Ubwo se wambaye neza? Nambaye neza nyine, nambaye agapantaro kanjye n'agapira kanjye. Claudia winesha umutwe tugiye mu kirori. Turajyana ntabwo tujyana. Turagenda ariko genda ubanze uhinduke. Ntabwo ndajyana umukobwa umeze. Uragenda tugende mu nzira hose abahungu badusifura wowe. Basifura abandi? Badusifura nyine babona ndi kumwe n'umukobwa we. Uvuze? Uvuze ngwiki? Mana abantu bakwitiranya. Ukuntu nambaye ntabwo bivuze ko nigurisha. Uri kumva inshuti yanjye uranzi neza. Ndabizi ko utigurisha. Njye nkunda kwambara gutya. Nkunda kwiyambarira gutya uranyumva neza? Yego. Ikindi kintu ushaka ni iki? Njye rero ntuka Claude inshuti yanjye ntukazagize umbwira ubwo bugambo bwo kuntu nambara. Reka stop. Mbere na mbere sindi umwana wawe. Uri kumva? Ntabwo uri umujyanama wanjye. Ndakuruta. Uri kumva? Nkurusha ibintu byose hano utekereza. Wowe uri umwana uvuye ejo bundi mu cyaro. Twe turi abana b'i Kigali dia. Uri kunyumva? Nimba icyaro kitaragushiramo wikumva ko abandi kibarimo. Ariko Miki nta hantu kwambara neza bihuriye n'icyo. Na bya Miki ntukajye umbwira ubwo bugambo Claude. Basi ntabwo nkubwiye ngo wambare ipantaro nkanjye ujya gushaka akanzu kegeye hepfo. Urakabije iyo mini irakabije. Iyi niyo kanzu ndende ngira. Uragira ngo nambare. Ariko siko habura gato ngo ubone ikariso. Undi se bayibonye bitwaye iki? Ibaze ko biri kuntera isoni ndi umukobwa uzi umuhungu urakubona. Claude ngabanya ubwo bugambo. Turagenda ntabwo tugenda. Ntabwo tugenda utarahindura Miki nta hantu tujya. Okay, ngasubi iwanyu nijyane. N'ubundi babimbwiye Claudia rwose iyo mbyebye ntuzajya ubinkuraho. Siko bimeze? Ngende Miki mfite uko mbayeho ntabwo ngendera ku maso y'abantu kandi nawe nimba udashaka gusirimuka uzavuge ngo ukure mu nshuti zanjye. Erega ndasirimutse. Usirimutse urwo rupantaro wambaye Claudia. Uzi ko nambaye ipantaro y'abashumba. Nawe bitandukanye. Uzi ko umukozi wanjye ariyo yambara. Have. Ibaza urwego uriho. Claudia umusirimu. Nta okay niba ko umusirimu ari ibyo ngibyo ntabwo ndi umusirimu. Ndi umwana wa Kristo, ndi ubwo wa Kristo, ntabwo ari ngombwa kujya kwiyambika ubusa. Okay rero ngiye nimba ndi umusirimu mama ho. Turumvikana? Okay ngaho tugende. Imbere tugende. Ariko ntufateho. Ndagenda nyine ndagenda. Ako se igenda nijyane. Turumvikana? Nimba tujyane tuganira tuseka nk'ibisanzwe. Nta nacitse amabere twagiye. Cyane imbere. Genda abanza nyine. Claude turagenda ntabwo tugenda. Turagenda nyine ariko abanza ntabwo ngenda cyane nawe. Batugenda. Se nagusebeje gute? Nyine byanjye. Abo se wabaye iki? Ngiye Claude jya umvana ubwo buturage bwawe nyine twagiye nyine ariko se wagabanje amagambo yo tukagira. Claude reka nkusige jya umvana ubwo bucucu bwawe gusa uri kwigira ibi. Ntabwo usiga turagiye. Bite? Ni byiza. Umeze neza? Gera hano. Muhumura, muhumure. Ndabona mwikwije uno munsi. Yesu ashimwe. Himbaza. Mugiye he? Ngiye gusenga. Nari ngiye gusura chéri wanjye. Ugiye? Nari ngiye gusura chéri wanjye. Oh, ugiye gusura chéri. Ufite imyaka ingahe se? 16. 16? 10? 16. Ufite chéri? Ngwino mubwire, ngwino hano. Ngwino hano. Ngwino hano. 16 ufite chéri? Oya, dukundanye ejo bundi. Mukundanye gute rero? 16, ku myaka 16 yawe urakundana sha? Nta soni? Niko mufite icyo mupfana? Ni mukuru wanjye. Wowe ufite umukunzi? Oya. Ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 20. 20 nta mukunzi? Kubera iki ntawe ufite? Ndacyabwiye mu bintu by'amasomo, niyo mpamvu. Wowe ufite umukunzi ku myaka 16? Ariko nabimubwiye nawe. Wabimubwiye? Wiga mu wa kangahe? Mu kabiri. Kabiri segonde. Ngwino, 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 ngwino. Kitwa? Fata, fata hano, fata hano, fata hano. Fata ku gikuta. Ndagukubita nyinshi. Ufite imyaka ingahe? Fata. Ndakubita intoki. Reka mubwire, reka Fata kunkunda. ku gikuta, fata ku gikuta. Reka mubwire, reka kunkunda, ntabwo wongera Fata, gukubita iyo nkoni. fata ku rugi, fata ku rugi. Reka mfate. Fata ku fata ku ngwino, ngwino, we. Hamagara chéri wawe, hamagara chéri wawe. Soni. Ku myaka 16 uhora akundana nta soni. Muhamagara umubwire ko wishingutsemo. Muhamagara. Yitwa nde? Claude. Reka muhamagare. Allo? Koro. Ntacyo. Nagira ngo nkubwire. Ibyo dukunda tube tubiretse. Vuga cyane! Dukunda tuba tubiretse kubera. Bye, ndaramukunda. Ubwo arabyumvishe se? Arabyumvise. Ngaho mujyaho. Akoze, ufite ikihe kibazo? Narya cyane. Shayibu, ufite ikihe kibazo uri kudusunika? Nzongera kugendana inkoni mu Mwiriwe? muhanda cyangwa Mwiriwe. Makuru? Umeze neza? Umusazi ariko. Maze iminsi ndi guhiga ka congo narakabuze, ngize Imana duhuriye mu nzira. Mwari muri aha ariko? Ntabwo tureba se? Nangahe se? Ibiki se byanga? Kamwe, kamoja tu, kamoja. Ibiki? Hmm? Ibiki? Nyine nashakaga kugira inuza. Ibiki ashaka? Nangahe? Iki nyine. Ntabwo mwigurisha se? Oya, mu izina rya Yesu ntabwo twigurisha. Mu izina? Rya Yesu. Rya Yesu, none se ninde wigurisha uri hano? Wenda uyu yabivuga nkabyumva, nawe uri kuvuga mu izina rya Yesu? Urabona nambaye gute? Ndabona? Urabona nambaye gute? Wambaye ute se? Se ubundi ibyo bintu uri kubimubaza gute? Uri We igiki we cyane? we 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 we, wowe urambaye, nta kibazo mfitanye nawe. Sura mu rugo ujye kwambara. Ngira ute? Sura mu rugo ujye kwambara. Urabona ntambaye se? Ubu urambaye. Ndambaye. Amatako yose ari hanze. Yawe. Umugongo wose uri hanze n'agatuza. Yawe. Ntabwo ari ibyanjye. Oya. Okay, ni iby'umunyarwandakazi, kandi umunyarwandakazi uba mu gihugu cy'u Rwanda. Cyawe se? Kuki mureba ibintu bitabareba? Cy'abakurambere. Kuki mureba ibintu bitabareba? Ubundi ibintu byo gutangira abantu mu muhanda n'inkoni byaje ryari muri iyi karitsiye? Ntacyo. Jya kwambara. Inde? Jya kwambara muko. Ntabwo muzaza muza gucumuza bakuru bacu na barumuna bacu, niba batera madamu mutangire guteza ibibazo aha ngaha. Ntabwo umuhungu akwifuza wambaye gutya, akwifuza wambaye gutya. Rero mukajya muza kuducumuza. Jya kwambara, jya mu rugo, jya vuba. Jya kwambara sha. Sibyo? Reka tujyane yo kwambara, ndatwara. Uri kuvuga ku neza. Birakunda ureke kunkoraho. Birakunda. Sha, wamubwiye ko ndi kuvuga ku neza n'umuzi narushye pe, niriwe nkubita Ako se guhura. ntabwo nambaye? Jya mu Winkoraho. Eh? Nase ubundi nta kuntu wambwira. Utamukozeho ku mugani. Nagiye kwambara se, narushye pe, ntabwo ndi bwongere gukubita umuntu. Najye kwambara, jya kwambara, gira vuba, sibyo? Ngaho ugende. Nakubwiye ntumurebe, turumvikana? Mana, wambabariye, ndakwinginze mukobwa mwiza, uri mwiza pe, ntabwo Uri papa wanjye? Sindi so. Uri mama wanjye? Sindi nyoko. Uri musaza wanjye? Sindi musaza wawe. Uri mubyara wanjye? Sindi mubyara wawe. Urancomoka wumbaza iki? Ariko Ariko iki? Okay, ndi mudugudu basi, mu magambo makeya. Mu bintu ushinzwe, umukuru w'umudugudu, ntabwo ushinzwe kureba uko abaturage bambara. Ariko iyo babateye amada ninjye bigarukaho. Nibayintera sinzaza kukureba. Sure. Yego. Wagiye kwambara se cy'umuko? Kose wambabariye. Jya kwambara. Ako warasaze, urayoba. Urajya kwambara, ntabwo ujya kwambara. Ako se wayobye aho ari kujya ujya indera? Niwajya indera uza hano? Shamiki, njye ntangiye kwigirira ubwoba. Cyarayobye iki, cyari kuba kiri indera mu basazi, reba uburyo yikwedura. Ari umuntu usanzwe. Urajya kwambara, ntabwo ujya kwambara. Kose mana, ufite ikihe kibazo? Sinakubye ku neza ukanga kwambara. Mungu wangu. Hey. Ha. Intambara kiramana n'umukobwa wigize imbeshu hano mu muhanda. Imbeshu ni Urajya kwambara, ntabwo ujya kwambara. Nahunge. Hey hey. Hey. Ako se yarambase, njye nawe turaziranye. Ese kuki utagira n'ubwo? Urabona uyu muntu atakomeje. Jya warugiye. Ntabwo nasiga inshuti yawe. Ngwino nkubwire, ngwino nkubwire. Ngwino nkubwire. Nkubwire. Hanyuma urajya kwambara ntabwo. Ngwino hano. Urajya kwambara ntabwo ujya kwambara. Kuki wambara ubusa rero? Ntabwo nzonye. Kuki wambara ubusa? Kuki wambara? Witonde. Oya, ntabwo nzonye. Ndakubwiye. Shira. Shira amaboko imbere. Oya, mbabarira. Shira amaboko imbere. Ndakubita nyinshi. Ntabwo nzongera basi. Shira amaboko imbere. Biragutse. Debra zanava. Uzongera kwambara ubusa? Ngo sinzongera kwambara ubusa. Nzongera kwambara ubusa pe. Ndarahiye imbere y'abaturage bose ko nazongera kwambara ubusa. Ndarahiye imbere y'abaturage. Reba neza ya mbere. Amaboko imbere, amaboko imbere, amaboko imbere, amaboko imbere. Uzongera kwambara ubusa? Ubwambarira iki? Ntabwo nzongera. Ubwambarira iki nyine? Shira amaboko imbere. Bakumbwiye impamvu wambara ubusa. Bakumbwiye. Ngwino hano, ngwino hano. Wambabariye. Amaboko imbere, amaboko imbere. Ntabwo Amaboko imbere. Ntabwo nzongera. Wambara. Fata, fata hano hasi. Nasoro warambara ubusa. Tega, tega, fata, fata, fata. Ntabwo nzongera. Uzongera kwambara. Fata hariya. Ntabwo nzongera n'ubu. Uzongera kwambara ubusa. Ubwambarira ikirere. Nasoro. Jinji, jinji, jinji. Uzi ko mu Ntabwo nzongera. Fata, fata, fata. Fata hano. Fata hano. Fata, fata. Witwa nde? Miki. Miki. Miki, uba kuntu ufite akazina keza cyari kuba wakambitse ubusa. Ubura ubura umusore uzagushaka kwambara gutya. Uba uri kuduhesha agaciro cyangwa uri kudusebya? Mama, oya, ntabwo. Uba uri kudusebya, ntabwo uri kudusebya. Kuki noneho udusebya ukabigendera fiyeri? Fata hariya, fata hariya. Mbabarira we. Fata, fata. Fata, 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 fata. Uri kurira. Ntabwo Kubera icyo wambara ubusa rero. Ntabwo uzongera kubwambara? Ukubita inkoni zingahe? Basi zirahagije. Ntabwo zihagije wowe. Wambaye ufite imyenda y'ubusa ingahe? Ni mikeya. Ingahe? Mikeya. Ingahe? 45. Ingahe? 45. Mama, imyenda ufite yo kwikwiza ingahe? Nta n'umwe, nta n'umwe. Wambabariye gogo ni. Kuki ujya kugura imyenda ukibagirwa kugura imyenda myiza wambara ukwije? Ntabwo nzabyongera. Okay, ngaho fata aho ngaho rero. Wambabariye. Ndagukubita kugeza kwambara ubusa bikuva. Nuwongera kwambara ubusa. Fata hano, fata hano. Ndakwinginze mama. Wambabariye. Fata hariya rero. Fata hariya. Niyo kuti inkoni za nyuma, sibyo? Fata, urakura intoki urambona. Murugo, murugo. Run. Run.